Ai gitare chimana e kangungire ho kubimba ziza we chera wa Shinyo imana Amazi namaraso Yomuru wavurwawe Binyizu yobondu Urubanza gwibyaha
Namie Jesus,
mwami wanje nguhaye ndetse n'imibabaro yanjye nguhaye ibindusha byose nguhaye igihugu cyanjye nguhaye na kariyeri yanjye nguhaye byose tukugaruriye ibyo waduhaye gutunga byose mwami kugira ngo ubitegeke twebwe ubwacu ibyacu byose turabawe twihariye Yeah.
sound.